Apel rero ikomeje imyitozo ikubiyemo imyiteguro yo kujya muri Tanzania gusubirayo kaba kuri uyu wa gatandatu izitabira umuhango ngaruka mwaka w'ikipe ya Simba bita Simba Day. Apel kazakina nabo match amical match zabasanga api match ntabwo amasaha aramenyekana amasaha nini bashyiraho bagendeye kuri event kuzagenza urabizi ko barimo event nyinshi ni event nini birimo ibintu byinshi bitandukanye so match rero bayishyira hanyuma asa nk'arimo gusoza nk'ubu ngubu kugira ngo byumve amatike amaze gushira harya hasanzwe aho bita ngo ni muzunguko amatike yarashyize muri VIP A amatike yarashyira muri platinum ubwo ni harya habayobozi amatike asigaye hehe amatike asigaye muri VIP B VIP C kandi nabwo nko muri VIP B bigeze kuri 86 65 muri VIP C ndetse n'ahandi hato yasigaye bivuze ngo amatike uko byagenda kose bizagera ku munsi wo kwa gatanu yamaze stade 66 uwanja mukapa yamaze kuzura hanyuma match rero kubera ko nabonye harimo ari event zabirimo abahanzi zabirimo gutangaza abakinnyi babo izabirimo abakrobate izabirimo abantu benshi b'ingeri zitandukanye match ahanini nabonye ikunda gutangira nka saa 12 n'iminota gutyo mu gihugu cya Tanzania iba ari saa babikiri saa 12 za hano mu Rwanda nyirango sorry saa 11 gutyo niba ari saa 12 rwo ni saa 11 zina niba ari saa moya ya dari izaba ari saa 12 za hano mu Rwanda so bivuze ngo rero mu gihugu cya Tanzania nabonye ari bintu biremereye cyane kipe mu kanya nibwo narebaga mbona bari bageze Addis muri Ethiopia maybe ku bungu bamaze kugera Dar es Salaam bamanukanye abahungu babo bose barahari kiri ku mungu bita Kagoma wenyine bavanye muri ekipe ya ndumva ari Singida niba atari na mungu wagize ikibazo cy'imvu n'abandi bose barahari bameze neza nta kibazo na kimwe bafite so bariteguye nyuma yo kwandikira ikipe ya Peri Football Club barwa barayibwiye bati rero mu cyubahiro tubagomba APR ntabwo twifuza ko murenza abantu 35 abantu 35 bagomba kuba barimo abakinnyi staff technique 35 tuzabishyurira amatike y'indege 35 tuzabarisha tunabaryamishe 35 nibo bantu twiteretse ku mutwe wacu amakuru nanamenye nuko Simba yari yafashe n'ubundi ya hotel bita Royal Village Hotel ibarizwaho bita Magomeni Mikomera Dar es Salaam ariko namenye ko ubuyobozi bwa APR butarimo kubyumva kimwe n'ikipe bita Simba kubera iyo hoteli buryo itari kuri standard nyine nyayo si hoteli imba ariko ntabwo ari kuri standard APR bifuza niyo mpamvu babwiye Simba barayibwira bati mutekereze kabiri imibare muduhaye twari twifuje ko muduha abantu 50 byibura bagomba guhagurukana na ikipe ariko niba ari 35 ntacyo mudushakira indi hoteli ishoboka so rero mu gihugu cya Tanzania n'umunsi uremereye kuri icyo warumva jeta imana match ahizaba nyirizina n'umunota ugiye kubivuga waba wibeshye kubera ko ntabwo ari match ya FIFA ya CAF si match impuzamahanga ngo uvuge ngo ni match ku buryo uramutse wibiye umunota umwe cyangwa iminota ibiri cyangwa itatu cyangwa igice cy'iminota byateza ikibazo so match iri hagati ya saa moya za Tanzania na saa 12 itima nawo hagati nawo hagati ni mwiri so ejo rero ko wagiye muri tize hari igishya wabonye yo kwa kabiri kwa mbere wari wagiyeyo naje kwa kabiri kwa mbere ntabwo bakoze muri weekend ubu kwa gatandatu nubwo wagiyeyo kwa mbere ntabwo bigeze bakora wabonye bimeze bite umunsi w'ejo rero nageze mu myitozo abakinnyi bari batashye abakinnyi bari batashye bisi yari yabazanye ngo ni kwa steri ntabwo ari bisi ni kwa steri bari batashye bose hanyuma ku munsi w'ejo nahageze rwose mbona bakihagera nshaka kureba buri kamwe kose kadetaye ku kandi barahagera bahita bambara abatoza burya bagira imodoka abo bagendamo numva ari ve nyiri ya modoka ari VWT iri mu bwoko bwa VWT ariko iri mu bwoko bwa VWT niyo bagendamo hanyuma mpageze nahise mpura na mugabo
mugabo we ntiyakoranye nabandi kuko yahise abavuga yahise naramoje arambwira ngo agiye kuri immigration agiye ushaka ibyangombwa so ndinjira kimwe nabandi bose abantu bari baje kuri imyitozo ya APR abafana benshi batandukanye bari bahari hari n'undi munyamakuru nabonye ntabwo nibuka izina ryiwe nawe bari bahari hanyuma turinjira turi imyitozo ni imyitozo hanini umutoza yibandaga kubijyanye no gutegura match ya Simba kuko ukurikije uburyo nabonye hagarika abahungu be mu kibuga ku munsi wejo yagerageje gutera makantu ka deka ariko kugigero nk'icya 1911 niba abandi bakinaga muri Sekafa n'ubundi tuzabona 11 bazabanzamo niba abandi babanzaga muri Sekafa akizahinduka mu Nigeria naje kubaza impamvu nza gusanga uyu mutoza arakubwira ngo nta mukinyisha kubanza mu kibuga GPS taragaragaza ko imibare yari myiza kubijyanye na fitness umukinyi mbona ko taragera muri ku mibare nifuza cyane ko binatangwa na wundi wa preparateur physique ntabwo azajyana donc ntabwo azabanzamo ariko gusimbura birashoboka kuko namenye ko abanyamahanga bose ba APR bose uko bangana bazaburiza indege na apamu apamu ashaka gusigara apamu we simbizi ariko urumva 35 ni benshi 35 urumva atari benshi bashaka kubajyana bose mbere bari 23 tu none babaye 35 ubu imibare barayizamuye babaye 35 abantu staff ndetse n'abakinnyi uko abandi ku buyobozi bwa APR bazishyurira nicyo nabashe kumenya so mu myitozo bakoze imyitozo irimo bice nka bitatu buryo bwa mbere bagerageje gukoramo no buryo bwo kunanura imitsi gukina demarcage begeranye buryo bwa kabiri bahinduyemo bahise baza gukina Demitere ariko none agakoresha ya kipe yiwe uburyo bwo gukora pressing ndetse no buryo bwo guhita bataka byihuse cyane uburyo bwa gatatu bakoze no gucamo donc no gukina deka noneho iminota mikeya cyane hanyuma ubundi buryo bakoze nabo nyaro buryo bwo gufasha abahungu ba IPR kubigisha gutera uburyo kufra baroze imiterekano ariko abakinnyi bakoze ku munsi wejo bose siri tukubanya mahanga ntekereza ko ari nacyo ahanini abafana ba IPR baba bashaka kumva cyangwa se bakunze umupira amago muri musange nkurikije uko nababonye umuntu bita Dauda Dauda amaze kujya kuri tempo y'umutoza yifuza donc ku kijyanye na fitness ibijyanye n'amakoreksiyo n'ibindi bitandukanye bizagenwa n'umutoza bitewe n'uburyo azaba yitwara muri match ariko kuri tempo donc hahantu umutoza yifuza kuri ku gipimo Dauda yamaze kuhagera umuntu bita Rampte cyakigira umutoza yifuza ku kijyanye na fitness yamaze kuzamuka ageze nko kuri 95 ku buryo hasigayemo nka 5 kuko nabonaga ku munsi wejo aturuna rimwe akamuharisho zibre muri ekipe ya mbere bwa bunda kongera kayimuha akamutereka mu kipe ya kabiri undi muntu wamaze kuzamuka uri kuri level yo hejuru ni umdefenseur ya Liswane we ni bindi amaze kugera ku rundi rwego nabonye umutoza aragerageza akakureba ese n'abakoresha ari batatu n'abakoresha ari babiri undi muntu yitwa Mamadusi ambabarire cyane nawe ari ku yindi level ari hejuru yarazamutse kabisa urabona ko nawageze amageze kuri ya tempo kabisa yabandi hanyuma wabonye ko ari beza umuntu bita we nabo ndi kuvuga ubwiza ndavuga tempo yari ya fitness nicyo ndimo ndavuga abashoboka yabanza kubaza yego Dauda yakinye iminota 120 match 2 zikurikirana muri Sekafa umukinyi nta yindi ritimo bumukeneye abameze neza wenda Lamptey aracyari mu kaku kantu na Mamadu ndashaka Chidiebere ngashaka Godwin Odibo ngashaka Lamine Ba arya matike ya Rayon Sports bihagaze gutera ndabona umuntu wo hanze oya turaje tugaruke kuri Rayon mu kanya urahita umubwira ariko ashaka kugura tike na tike byiri iyi ngi ko ndabona ari umu yingi uyu munsi umutoza hanze ubimbajije Samu Kigali Vision Sport ku telefone nabimeze bite cyangwa ari hanze reka ngusuhuze cyane umwita Samu biganiro uwo muntu reka mufashe mu masegonda make niba ashaka kugura itike yo kuri Rayon Day nakanda akanyenyeri 513 urwego akurikiza ibyo bamubwiye niba ashaka kugura amatike ye itike yejo nakanda akanyenyeri nakono uyu munsi Rayon Amaz nakanyenyeri 172 na kabiri urwego yego komeza utubwire basa n'ibyo bavuga rero hariya kuri TV no kuri YouTube badushyiriraho n'amafoto y'abakinnyi bashya batatu berekanye APR yarayitangaje ku mugaragaro so rero abo ngabo
guhitamo umuntu bitaramo atabanjemo nibizabigitangaza cyangwa ngo gikuba gicike kubera ko ntabwo aragera kuri tempo ari kabandi bose mu bo twari turi kumwe na Bodari bari hejuru hanyuma rero undi muntu ufite tempo iri hejuru yitwa Mamadou Lamine Lamine Ba Lamine Ba umunyamari uyu nabwiye mashabiki wa APR ndababwira nti dore nguyu muramubona kuri TV uyu ni Mamadou Lamine Ba YouTube channel numukinnyi mwiza pe numukinnyi mwiza ndabisubira mu mwiza pe akina ibintu biri simple touche byiri touche imwe ibintu biri soft cyane kandi akaba yihuta cyane arihuta cyane mu maguru arihuta cyane ikindi akaba ari umuntu ufite ama flap munsi wejo hari flap yateye abafana bari bari muri stade hari ikirenga ishyorongi bose bakoma amashyi cyarimo hanyuma uyu muhungu we navuga ngo na mahitamo y'umutoza ariko nkurikije uko namubonye tempo ariho ni nkiya mugenzi we bita Lamptey bari nko kuri 95 harabura gake ariko uyu muhungu kuburyo no kumubanza musigitangaza na mahitamo y'umutoza icyakabiri uyu muhungu ni Polivara yakina ku mpande yakina ku icumi amahitamo azaba ari mu biganza by'umutoza Chidiebere Johnson Nobodo Chidiebere ari nko kuri 80 kubijyanye na fitness ariko no muwinga nawe namenye ko bazajyana yewe bakazana muwa n'iminota yo gukina tuza kazamuye iminota rwose yo gukina undi muwinga rero yitwa Godwin bamutereke ngira ngo Chidi Nobodo Chidiebere Johnson baramubona hanyuma baterekeho no Godwin Odibo rero nguyu abandi bakinye ba APR basanzwe bari kwijana abandi mvuze ngiye mbabwiraho bari uyu muhungu ni umuhanga ku rwego rukomeye ariko kubijyanye na fitness ahagaze nko kuri 60 niba niwe muntu ufite fitness iri hasi y'abandi kubera iki yaje nyuma y'abandi boss urabyibuka ko buri ikintu cyatumye uyu muvandimwe w'umunya Chidiebere azamuka we yasanze APR Dar es Salaam ahita atangira gukorana n'abandi ajya kuri ritime y'abandi bamuha iri asaha kugira ngo ayikorere wagenda azamuka umunsi kundi uyu rero we bamusanze nahanga kumusanga ina yasanze abandi bafite ritime yo hejuru uyu barimo baragenda bamufasha kugenda azamuka buhoro mu yandi magambo icyo nabashe gukurikirongi aba bahungu uko bangana bose barahagurukana na APR ahita Imana berekeza dari kimwe mu bintu namenye nuko match yabona simbago gusimbuza biri open kuburyo ushaka gukuramo 11 ugakiramo abandi 11 bivuze ngo biroroshye ko yaba APR yaba simbo muri mutoza afite uburenganzira n'ububasha bwo gukuramo 11 akongera gatarika abandi 11 ikipe rero icyo namenye kindi irahaguruka ku munsi wejo ntagihindutse ku mugoroba ko mperuka batarakatisha izo kumanywa simba itarabaheje izo kumanywa bivuze ngo bashaka kujyana na Kenya nta gihindutse bashaka kujyana na Kenya nta gihindutse kuko numva Rwandaya ntabwo Rwandaya zigenda nimugoroba zigenda kumanywa zijya dari bivuze ngo bashaka kujyana na Kenya bazagaruka ejo hanyuma APR kazagaruka ku wa mbere nibwo bazagaruka bategura imikino ya Super Cup ariko muri make nuko ngo kubyira urugendo rwa APR ruhagaze 3-5 abakinnyi staff bose barerekeza dari n'ubundi nta mvune ihari nta kibazo na kimwe gihari abakinnyi bose barahari sinari nanabizi ko kre buri yuzi ko ruboneka ashobora kuba ariwe vice captain ruboneka ashobora kuba ariwe vice captain ariko najyaga mbona n'ubundi aya ejo nabonye umutoza ari kumwe na chairman na team manager bahamagara Claude ariko mbona Claude azanye na ruboneka kandi baganira umwanya baganira umwanya hari undi vice captain uzi ntawe umuntu agomba kwambara igitambaro ni Shebobu Nyirango yatagenda si we ari kuba kapiteni vice kapiteni ahubwo ari kuba kapiteni igihe ko mbibona si we na sinyo ugenda ariko ubundi ukuntu Shebobu yari ameze umuntu ariko nawe arambwiye ngo mbariza anta ndabona ibyo ruboneka niwe vice kapiteni ndabona hari umuntu wo muri APR ubitubwiye umuntu abaza ati mbariza anta n'umufana wa APR ati ko twi nk'abafana twumvise ejo ko witwa Mamadou Lamine Ba yavunikiye muri tizi cyabari Mamadou Lamine ni baka kwitonda wamukandagiye
Donc kwa kundi bari barimo bakina deka. Hari harimo gupitwana cyane. Hari bishaka ridasanzwe. Eba bashaka. Ibi bintu nayirukaga ku ibintu nabonye jo nayirukaga kubibona kan Kigali APR yabapumu yabakarekezi ba Jimmy Gatete babanyamahanga ba Masudi Juma nabande batandagirana. Za 2000 na kangahe icyo giye tukira abana. Nibyo nabonye ku munsi wejo harimo gukandagirana cyane ishaka ridasanzwe nta kindi. Baka aramukandagira ku kirenge. Ramina rasoka jahansi Dr. Wapera itamwitaho uzikino yamukoreye yamushyizeho akabarafu noneho ajya hanze we niyakomeza deka nabandi hariko bagiye kugusenga Ramina itahagurukaza kimwe nabandi yihuta araza yirukanka yigenza yakuyona ya barafu mu yandi magambo naje kubaza nyuma doctor amubwira ko ari mu rigerye nta kibazo na kimwe usibye kuba nyine yamukandagiye ku mitsiri kanga bisanzwe ariko Ramina apere yakoreshyoronge imyitozo sakena n'igice abafana ba IPR bagerera Ramina arakora bisanzwe ni muzima ni mutaraga Ramina ni mutaraga nongeye kubibwira abafana ba IPR abanyumva ibisugo kabiya niba sinzi nimero Ramina zambari yaryo ariko niba hari abantu bakunda Ramina mu gurejezi iyo uyu muhungu ni muzima cyane cyane muri Kigali Vision Sport cyane bajye muri Kigali Vision Sport kwa Samu abahejes bivuze ngo rero haya ndi wa marano 10 reka IPR tuyipime kuri 10 muri apeli ni apamu bemoro a song ndakagomba kwitanga gusa ni nayo mpamvu bingoye gushaka numero 10 ndayibura ni nayo iri mu bafana agomba gutanga iby'abandi Ramina ni bakwiriye guha numero 10 kuko ba Odibo ba winga niyo atambaye 11 yambara 7 ni gace cyane aba winga bambara nisizi mpamvu n'ubundi apamu yasabye numero 10 aba winga mbona badakunda kwambara 10 keretse aba bakomeye cyane ba Messi ba Ronaldo ariko Ramina babwo niyo bakwiriye guha numero 10 niwe mukinyi umu cyangwa se Lamte mu mazina biro bakomeye ubona ko bakwiye kwambara 10 Lamte cyangwa se Ramina ba kugira ngo Lamte ahubwo se mona azakina ku 10 Lamte azakina ku 10 itima ashobora no kubakinisha ariko ari babiri playmakers eh wa mugana ba miyo fasife babiri ufite umukase yego no no babiri ukuntu bakinana iyo iyo mugiye muri offensive umuntu ufite imbaraga wihuta uri na mobile cyane n'uyu nguyu Ramina ni Ramina ubwo dashaka kujua role yo gusanga ukina box to box ariko box to box ni nda supporting ngiye ariko ko ntemera rubo nuko nta ko nakura mu ruboneka bamukura mu burange sinakura mu ruboneka baramushakira umwanya hese cyo kibazo dore impamvu nari bukure mu ruboneka ku bwanje ari nge no kuvuga ngo nge nakoresha Mamadu na Dauda ruboneka box to box ngafata umuntu bita Lamptin nkamushyira imbere ye ku 10 kuburiya abakinyi bose mu Rwanda 180 baba makipe yose nta muntu rusha ruboneka wa kreti yo hejuru nta numwe ariruka cyane anuzabaho sinzi ko ashaka kuzabaho reka mvuge ngo nta nuzabaho ashaka kuzaba ariko kugera nona nta muntu murusha imbaraga travaille naba babanyamahanga nta muntu murusha kuko n'umutoza witwa Thierry Froger ntiyajyaga ashaka kumutakaza yajyaga mushyira no ku ruhande akamuhengeka aba batariruka cyane ngafata ariko ngafata umuntu bitaramine kamushira hese kamukinisha foyi ko no muri Tunisia arabikira ukamukuramo Chidebere namukuramo rwose ubwo Chidebere ngo ntabwo arame ntabwo arazamukanye ni ritimenera n'uyu nguyu no bodo n'uyu no bodo nako Godwin Godwin nawe ntago namusabira match ndusaba ntago ntago araza ntago araza n'umuntu w'iminota 10 kugira ngo byumve cyane 15 20 ubwo ndavuga muri ya ritimiremereye itima noneho ngafata Ramina ruhande rumwe urundi ruhande nkarunagaho hagiye ndi muwinga nini muzungu sana ndi muwingo muzungu oya ntago ndi kuvuga kuri match ya Simba eh ndi kuvuga nduhitamo simbona ruboneka ava muri 10 mwetima ndimo nabona Ramina zasa nkujyanwa ku ruhande cyangwa ruboneka akajyanwa ku ruhande urundi rukaba rwanyura wi mutipe bita Odibo Godwin utaraga utaraza mu fitness bizamusaba uzuko uyu muntu bita Godwin ashaka kuzajya kuri ritime bajya nko gukina Super Cup byibura ndetse na Chidiebere ariko nkurikije uko narayimbonye ruboneka bro ruboneka ari muri 11 Imana 11 barimo muri championa nibyo ntazi kuri match yazamucyokora nibwo umuhita umutoza azamenye icyo gukora ariko simbona ruboneka ava muri 11 nangi bwanje ruboneka sinapfa kumukura muri 11 nakwemera nkamuhengeka nkabimwe bya furusha bijyana ku ruhande uko byagenda kose ariko ku bafana ba APR bahumure umuntu bita Ramina ni muzima cyane muzima ni muzima ni